Hari igihe mpositinga wenda nambaye nka ka perruque. Washyizeho perruque, wihinduye umugore. Nigize Nakubonye wambaye ibipirizo. Hakajyaho commentaire Ku ifoto. zikaba 100. Reba commentaire 100. Batuka Ndimba. Kigabo kiraturumbiye. Ndakurumbiye se urantunze? Birantunze wowe wa muntu we. Uravuga ndakurumbiye, ndakurumbiye urantunze, uri umugore wanjye, uri abana banjye, kuko dufite uburyo tubayeho mu muryango. Nimba izaririmba baze simbizi, nimba izaririmba ndyamye simbizi, ntabwo jyewe, ntabwo nzi. Nzapfa kuba ngezeyo, nzapfa kuba narigezemo. Uko nzifata, uko nzifata kose, ariko rendez-vous ni ku bicu, rendez-vous ni ku bicu, rendez-vous ni ku bicu. Abana b'Imana tuzataha. Sinzi ahantu Makuru ufite ngo nuko sinzi ahantu Imana izakora tukamera ngo nk'abantu bavukiyeyo, ku buryo umera nk'umuntu wari usanzwe ufite ubwenegihugu, ufite ubwenegihugu bw'ijuru, ukamera nk'umuntu wavukiyeyo. Zedo bezo taketado retesikesaya. Mana ishimwe, Mana ishimwe. Udafite amakuru, ufite igihugu, Mana ishimwe. ufite aho twerekeza neno tando iwacu harahari, ndakubaha. Ndebera imiruho twaruhiye mu murimo w'Imana. Wangiriye neza ntawe urabibona rwose, n'abandi barabibona kabisa. Waranyubakiye. Nari ntuye mu nyakatsi, imvura ikanyagira, ndi mu gikuku yobana. None navuye mu gikuku naje mu mujyi. None ejo bundi rero, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndi n'umupfakazi wana, mfite abana batandatu. Iterambere ryakira inka ndaryamanyukwe, nkunda abana, kanga abagore, ndamugore ry'inyama yeruka Sofiya. Paul Kagame yatuzaniye iterambere ryakira inka. Reka mbyina, numva ndushye kuba. Imana ubundi ni Imana itagaragara, ariko ikora ibintu bigaragara. Imana ishimwe. Ukuboko kwayo ntikugaragara, Hallelujah. ariko gukora ibigaragara. Imana ni Buri ishimwe. muntu tumuhaye ijambo akavuga, Yego. yatubwira ibintu Imana yakoze. Nyamara mu myaka amaze avutse ntabwo barahura imbona nkubone. Nubyibuka uzasanga mu rubanza mu rukiko ntiyabonetse nk'umwavoka cyangwa umucamanza, ariko yararuciye utahana intsinzi. Imana ishimwe. Nubyibuka mu bupfubyi Hallelujah. ntiyigeze igaragara nka papa na mama, ariko yarakureze urakura, Imana ishimwe. uriga. Nubyibuka uzasanga yaraguhaye urubyaro. Ah. Birasaba ko tugira ihishurirwa, Mbizi neza. tukarenza amaso ibyo abantu babona, mbega tukareba ibyo batabona, kuko nibyo by'ubwenge. Amahitamo yabo sha, iki kintu mutazi gikomeye. Pastor, mwongeye kugaruka ku rugo. Muri iki gihe guhitamo umugore mwiza uzubaka urugo twashingira ku Wowe ugashaka umugore mwiza kandi uri ikigoryi, niko uwo mugore w'ikigoryi nawe ashaka umugabo mwiza, ibipumbafu byombi. Imenye ubwawe ube mwiza nk'uko Imana ibigushakira, bya bindi Imana yaguhaye ububasha bwo Hello. Niwe ugiye gushaka mushiki wanjye? Uriya nta mugore umurimo. Uriya nta mugore umurimo. Ese ko mburanye uramuzi kundusha? Mumaranye igihe kingana iki se ubundi? Imyaka 2 se urumva umuzi? Njye twarabanyuze ubumwe bwose, ndamuzi, uriya nta mugore umurimo, nshuti yanjye. Ubundi se ari kuzatanga inkwano zangahe? Izo nkwano ni nyinshi cyane. Umva, wowe uzaza uri sérieux. Wabwire ko ushaka umugeni, bazamuguhera ubuntu. Bamukwima iki se ko?